Akarere ka Gakenke ni kamwe mu turere dutanu tugize intara y'Amajyaruguru y'u Rwanda, kakaba kamwe mu turere 30 tugize igihugu cy'u Rwanda. Aka karere kari ku buso bwa kilometero kare 74, gatuwe n'abaturage barenga 338,234. Aba baturage bose bakaba batuye ku cucike bwa kilometero kare 481. Akarere ka Gakenke kagizwe n'imirenge 19, ariyo Busengo, Shoko, Cyabingo, Gakenke, Gashenyi, Mugunga, Janja, Kamubuga, Karambo, Kivuruga, Mataba, Minazi, Muhondo, Muyongwe, Muzo, Nemba, Ruri, Busasa ndetse na Rushashi. Ibiro by'aka karere byubatse mu murenge wa Gakenke. Akarere ka Gakenke kandi gahana imbibi n'uturere twa Musanze na Burera mu Majyaruguru, uturere twa Kamonyi na Muhanga mu Majyepfo, akarere ka Rulindo mu Burasirazuba, naho mu Burengerazuba bwako hari uturere twa Ngororero na Nyabihu. Ni akarere k'ubuhinzi n'ubworozi, hakiyongeraho n'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro. Muri aka karere ka Gakenke kandi tuhasanga inganda nyinshi zitunganya ikawa hamwe n'izitunganya imitobe. Mu karere ka Gakenke haboneka n'indi mishinga yigenga ifitiye inyungu umuturage w'aka karere. Ibirenze kuri ibi, ishusho nyayo ubudasabwa akarere ka Gakenke ni kuri iki cyumweru tariki ya 12 Nyakanga umwaka 2020, hamwe n'ubuzu w'akarere ka Gakenke. Nzamwita Deo Gratias muri studio za BTN TV kuva isaa 12 kugera isaa moya z'umugoroba. Ni mu kikwi. Reka tubasubize kandi tubifurize ibi byiza nshuti bakunzi ba BTN TV. Nkuko maze kubyumva muri icyo kirango, rero tugiye kwagezaho isura y'akarere ka Gakenke, ariko ntabwo haba impinduka, ntabwo ari ku cyumweru nkuko icyo kirango kibivuga, ahubwo tugiye kubana namwe kugera ku isaha ya saa sita. Ni kuri uyu wa gatandatu birumvikana. Iyi sura rero igaragaza akarere ka Gakenke. Turaza kureba uko aka karere gahagaze ku bijyanye n'iterambere ry'ubukungu, turaza guhera ku buhinzi ndetse n'ubworozi, tuze kureba ku bijyanye n'imibereho myiza y'abaturage, ubwo bijyana n'imiyoborere, turaza kureba ku bikorwa remezo bitandukanye ndetse n'ibindi bigaragara muri aka karere. Nk'uko iki kirango rero cyabibabwiye, turaza kureba ibyo byiciro byose mu buryo butandukanye. Je rero ndi Celestin Ayurishamaho ko muri iki kiganiro kubanga bw'ibyuma, mfashijwe na Irene ndetse na Jeff Niyonzima. Mwe mudukurikiye kandi turaza ko turi kumwe n'umutumirwa mu Kanyampa Ikaze n'umuyobozi w'akarere ka Gakenke, n'uza kuza kudufasha kugaragaza iyi sura y'aka karere. Abadukurikiye umwanya n'udukundira, muraza gutanga ibitekerezo kuri telefone mubona ku screen yanyu. Ni 0786 6 6 8 3, aho mushobora kuza kugira ikibazo cyangwa se igitekerezo muza guhamagara mubaza umuyobozi w'akarere ka Gakenke. Ndabibutsa ko mudukurikira ku mashene atandukanye. Star Times ni kuri shene 1 na 6, muradukurikira kandi kuri Canal Plus kuri shene 388. Satellite muradukurikirana kuri shene 782. Reka rero mpe ikaze umutumirwa turi kumwe muri studio kugira ngo atangire yibwira n'abadukurikiye. Meya, tubahaye ikaze muri studio za BTN TV. Murakoze cyane. Nitwa Nzamwita Deo Gratias, nkaba ndi umuyobozi w'akarere ka Gakenke. Murakoze cyane. Ni umuyobozi rero w'akarere ka Gakenke, nk'uko mumaze kubyumva, akaba ari we tugiye kubana, aho tugiye kureba isura y'aka karere ka Gakenke mu bikorwa byinshi bitandukanye. Tugiye gufata umwanya muto Meya, abantu badukurikiye n'ubwo babyumvise muri kiriya kirango bashobora kwibaza ngo aka karere ka Gakenke ni karere gateye gate. Ati ni akarere se gafite umujyi, kari mu cyaro, nubwo byavuzwe ko gahereye mu Majyaruguru. Reka mudufashe mubanze muduhe ishusho y'akarere mubereye umuyobozi. Murakoze. Akarere ka Gakenke nk'uko byahoze bigaragara kuri ya clip ya publicity, ni akarere ko mu cyaro ko mu ntara y'Amajyaruguru. Ni kamwe mu turere dutanu tugize intara y'Amajyaruguru. Akaba ari akarere urebye mu bikorwa bikaranga cyane cyane n'ubuhinzi n'ubworozi, ariko ikindi gikomeye cyane ni ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro. Ibi byose nubwo bikorerwa aho ngaho mu cyaro, ariko nanone dufite n'amasantere manini yabaye imijyi, harimo umujyi wa Gakenke ndetse n'umujyi wa Ruri. Ibi byose biranga aka karere. Icyo tubona gikomeye cyane ni uko gafite n'abaturage b'abakozi cyane, ku buryo ubona biteza imbere, kandi muri imyaka 26 tukaba tubona hari aho hageze hashimishije cyane.
Reka none tugende ikiciro ku kindi meya muhere ku bijyanye n'ubuhinzi mwavuze ko ari akarere kibanda ku buhinzi cyane ya ku buhinzi mpagaze gute akarere ka Gakenke na akarere ubundi ubona kagizwe n'imisozi miremire ariko mu buhinzi gahinga ibihingwa binyuranye ariko igihingwa tubona kuko umuntu yakwita ko ari cyo kirango cy'akarere ni igihingwa cy'akawa igihingwa cy'akawa dusanga mu mirenge irenga 13 igize akarere ka Gakenke igihingwa ubona kuko gitanga amafaranga menshi ku baturage kandi mu rwego rwo kugiteza imbere kikaba ari igihingwa ko kubona hari n'inganda zigitunganya akarere hari dufite inganda zisaga 20 inganda 15 ni inganda nyinshi izi ni za zindi ubona abanyuzi kawa mu mazi akavaho bya bindi by'imyanda ariko uho dufite n'urundi ruganda rumwe rukomeye cyane uruganda rukuraho ikawa yumye isanzwe yajyaga bacuruza no ikuraho na cyagishwa cy'umweru rumwe gasigara ikawa isa n'icyatsi noneho iyo wayijyanyeho habasigaye kwikaranga gusa ariko uretse ikawa dufite nane n'ibindi bihingwa nk'urutoki urutoki rusanga mu mirenge yose ku buryo no muri iyi minsi hari n'uruganda dufite n'uruganda rw'abikorera ruba mu kiwaya cyavunga ku buryo urukora ibijyanye n'imitobe ndetse n'urwagwa ibyo bikaba bitanga amafaranga ku baturage b'akarere ka Gakenke ariko nane dufite n'ibindi bihingwa nk'ibishyimbo n'ibigori ku buryo ngo iyo turebye ku buso duhingaho ibishyimbo ibigori ni kuri hegitari hafi zirenga 39,000 handi tuvuga ngo twahuje ubutaka 39,000 bisagaho gatoya aho niho duhinga ibigori ndetse n'ibishyimbo ku buryo iyo urebye mu karere ka Gakenke abantu benshi bahanyura ntago bazi ko duhinga ibigori byinshi cyane ariko twigereranya n'intara ubona zitagira imisozi ndavuga nk'intara y'Uburasirazuba ku buryo ubu ngubu turi mu bantu bagemurira zimwe mu ngana nini za hano I Kigali cyane cyane ibigori tubihinga ahantu twahuje ubutaka ku materasi n'inganire ndetse n'ahantu h'ibibaya ubu ngubu hageze ugasanga kuntu haba hari bira bitubwanikiro usanga kuko akarere ka Gakenke karateje imbere icyo gihingwa ariko nanone duhinga n'imbuto nk'inanasi ubu muri iki gihugu birazwi ko inanasi iryoha niyo mu karere ka Gakenke ntabwo ushaka kwigeranya niyo mu tundi turere ubu naho hari tuganda tubiri tugerageza kuyihindura tugira na marakuja nubwo itakiri nyinshi cyane nko mu myaka yashize kubera ibibazo by'uburwayi yagira ariko naho dufite naho marakuja ngira ngo mu bihingwa binini binini nibyo uretse ko dufite n'ingano mu misozi imwe n'imwe twumva ko mu bijyanye n'ubuhinzi abaturage b'akarere ka Gakenke ikikugaragariza ko ubuhinzi bwateye imbere nuko nko ku minsi y'isoko usanga hari amamodoka y'amafuso aho yaje gupfakira muri Gakenke ndetse no mu gihe kitari cy'iminsi y'amasoko ukabona ko hari abaturage baba bajyanye ku bacuruzi babarangurira ibyo bijyanye n'imyaka bajyana ku masoko hirya no hino mu Rwanda ndetse hari n'ibyambuka bikajya no mu bihugu duturanye hanyuma tuvuye ku bijyanye n'ubuhinzi biruzuzanya bamwe bajya bavuga ko ari nk'umugabo n'umugore reka tugere none ku bworozi ubworozi bwo muhagaze gute mu karere muyobora mu bijyanye n'ubworozi akarere ka Gakenke na akarere ubona kuko gafite ubworozi bwateye imbere akenshi ubundi abantu bamenyere ko ubworozi bubera ahantu hari amafamu twe mu karere ka Gakenke kubera ko nk'uko nabibabwiye ari ahantu harangwa n'ubuhinzi iyo witegereje cyane cyane kuri buri rugo usanga afite inka cyane cyane twe ni inka izi twita za kijyambere ubu ngo bazitabona izi nzungu ariko ni za kijyambere ku buryo mu karere ka Gakenke dusanga dufite inka zisaga 75,000 by'inka tukaba dufite n'amakaragiro ndavuga amakusanyirizo y'amata 4 ariko hari n'andi azagenda yongera muri iyi minsi iri imbere ariko ikintu kindi kiranga akarere ka Gakenke ni ubworozi bw'ingurube bizira bita kabenzi nazo zirahari mu mirenge cyane cyane yegera akarere ka Musanze ariko n'indi yose zirimo ariko ikindi kigaragara cyane abaturage bitabiriye ni ubworozi bw'inkoko muri iyi minsi mwari mwakurikiye cyagihe corona igitangira hari aborozi bo mu karere ka Gakenke bari bagaragaje ikibazo cy'amagi menshi ku buryo
na ministeri y'ubuhinzi yageze ikishyiraho uburyo bwo kwagurira amajya akajya aribwa n'abana abana batoya ku kwira ku myaka 5 ku buryo wasangaga amajyari menshi hari nabagabo babonaga afite nk'amajyi 1500 1500 bari menshi cyane mbere bundi bajyanaga muri Kongo ariko ubu ngubu bagiye bajyana no mu hoteli hano za Kigali no mu yindi mijyi yunganira umujyi wa Kigali ubundi bworozi bw'ihene intama ubwo bwose n'ubworozi buriyo ariko cyane cyane ubworozi bw'inka ubworozi bw'ingurube n'inkoko nibo bworozi tubona koko burimo buteza imbere abaturage bakarereka gakenye Tuvuye ku buhinzi n'ubworozi ibi biganisha ku bikorwa remezo bitandukanye kuko wa musaruro mwatubwiraga wa mukama wabonetse ujya kuri ya makaragiro cyangwa se n'ahandi habonetse amasoko habakenewe imihanda habakenewe ahantu inzira bya ya myaka yeze cyangwa se wa mukamo bifitano bigomba gushorwa ibikorwa remezo bihagaze bite mu karere ka Gakenke ubwo muratubwira imihanda amashanyarazi n'ibindi bitandukanye kubera ko turi no mu gihe tuvuga ngo iyi myaka 26 igihugu cyacu kimaze kibohowe hari ibikorwa byinshi koko tubona bigenda bigerwaho muri aka karere kacu ka Gakenke icya mbere nagira ngo ngaragaze duhereye ku mihanda imihanda ya karere ka Gakenke mu myaka 20 ishize yari imihanda rwose ubona imeze nabi cyokora hari mu muhanda umwe unyuze mu mirenge hafi 5 uyu muhanda wa kaburimbo uva Kigali ujya Musanze ariko ubu ngubu dufite n'indi mihanda yagiye ikorwa yitaka harimo birometero hafi 111 tubona koko bigendeka harimo nk'umuhanda uyuva giti kinyoni ukagera hara ku mujyi wa Gakenke ni umuhanda ubu ngubu ukoze ariko ikiza kirimo nuko leta yacu yemeje ko umuhanda mu minsi iri imbere hazajyamo na kaburimbo mu minsi ya mike rwose nuko nyine habaye ibi bya COVID-19 ubu ngubu n'imirimo y'ibanze yabonye kuri mitangira ariko nano hari undi muhanda wakozwe mwiza uva ku karere ka Gakenke ujya mu murenge wa Janja naho ni ahantu hari umuhanda ukoze mwiza mu minsi yashyize hajemo ibiza ariko abaturage bagejeje kuwufungura ku buryo none umuhanda ugendeka ubu indi mihanda ngo bigiye gukorwa izajyamo kaburimbo ni umuhanda uva ahitwa Buranga ukagera Kamubuga ukagenda ukagera kuri Wase ubu imirimo y'ibanze ibijyanye no n'ingurane yararangiye ubu hasigaye ibijyanye no kugira ngo imashini zitangire kubera ko n'abazakora iyo mirimo barahari ndetse n'undi muhanda wa kaburimbo uzaturuka ahitwa Murenge wa Gashenyi n'Umurenge wa Karambo igipande kimwe ariko ikindi cyo kizaba gitsindagiye nawo n'umuhanda twumva uzaba ari nyabagendwa hari n'undi muhanda ntare navuze nawo ubu ngubu mwiza umuhanda uva ahitwa Kirenge ujya Rushashi nawo n'umuhanda mwiza ngira ngo iyo mihanda yose ni ya mihanda twita ko ijyana ku bikorwa by'ubuhinzi ya indi muri make twita feeder roads harimo n'undi n'indi mihanda twavuga ko rw'igihugu nk'uyu muhanda uva Musanze ukagenda ukanyura muri Vungo kajya Muhanga ubu none umuhanda wo ku rwego rw'igihugu nawo ugendeka ndetse dufite n'akandi gahanda kazamutse kava muri Vunga akagera ku bitaro bishya bya Gatonde ku buryo urebye muri rusange umuhanda twumva uzakorwa muri iyi minsi ni umuhanda uva ahitwa Gicuba ukajya Janja hakajyaho n'ishami irindi rijya ku bitaro bya Gatonde niho hantu tubona dufite ikibazo ariko naho iby'ibanze biraro byarakozwe hasigaye kuzanyuzamo imashini kandi muri iyi minsi tumaze iminsi dukorana na RTDA turizera ko nawo uzabona umuhanda nyabagendwa muri iyi minsi hanyuma turimo turanareba ibi bikorwa byagezweho muri imyaka birumvikana 2026 ishize u Rwanda rwibohoye ku mashanyarazi ubundi mwari muhagaze gute abaturage barafite amashanyarazi imbere ubu bihagaze gute muri iyi myaka 2026 birebye usanga mbere nta mashanyarazi yarahari kuko hari akayoboro kamwe gaturuka ahitwa ubundi mu karere ka Burera ruye rukanda byuma kaza kagera ku bitaro bya Nemba niko karakayoro konyine k'amashanyarazi kabaga mu karere ka Gakenke ubwo kagiraga ubwo iyo tubaze mu ngo byabaraga 0.18% birumvikana ko nta mashanyarazi yarahari ariko ubu ngubu iyo turebye mwumva muri iyi myaka ukareba urugendo rumaze gukorwa ubu tumaze kugera hafi 30 tufite 36% by'ingo bimaze kugerwaho n'amashanyarazi ariko
icyari gikomeye kwari gushyiraho iyo miyoboro yibanze uburi kugira ngo ingo ziyongere ubu ngubu noneho bazajya bafatiraho bashyira mu ngo ku buryo twizera ko rwose mu gihe cy'imyaka 2-3 umubare uzaba wazamutse ugera hafi muri za 70 ngira ngo aho ngaho nko kubijyanye n'amashanyarazi murumva ko niba ubu ngubu imirenge yose igerwamo n'amashanyarazi imirenge yose igerwamo n'amashanyarazi noneho n'ahandi dufite inyubako za leta wenda amashanyarazi yangaye kuri uyu muyoboro munini ataragera ubu ngubu hari birabijyanye n'ingufu zituruka ku mirasire y'izuba bivuze ko ibyo ari byo byose kuri urwo rwego mbona ko hari intambwe imaze gutera kuko ibikorwa by'ibanze byo bimaze kuhajya hasigaye ibyo byo kugenda dushyira mu ngo noneho mu baruka tuzamuka wihuta hanyuma turiye bijye kubijyanye n'amazi kuko ubuzima burya ruvuga nta mazi nta buzima twagira kumazi ibyo byari bihagaze gute s'abaturage baravoma amazi meza bimeze gute iyo turebye mu mibare ko tugenda twigeranya imibare turayifite mbere y'imyaka 2016 twari turi hafi kuri 25% niyo miyoboro yari hari ndetse imyinshi yari miyoboro ishaje ariko ubu ngubu iyo turebye imibare tugeze kuri 73.5% birumvikana ko urumva ko ari intambwe ndende yatewe birumvikana turagera ku 100% ariko ubu ngubu dufite n'abafatanyabikorwa budukorana ku buryo nk'iyo turebye amafaranga nk'imiryango nterankunga dufata y'abafatanyabikorwa dukorana nka World Vision ubazashyira hafi 3 billion muri uyu mwaka bivuze ko tuzagera nko kuri hafi za 90% ariko ntago ari bo gusa hari n'abandi tugera dukorana na leta yacu igenda ishyiramo buri mwaka nk'ubu mu bijyanye n'amazi ubu hari imirenge twari dufite ifite ikibazo cy'amazi nk'umurenge wa Ruri ariko twashoboye gukora umuyoboro umanura amazi ukayageza muri centre y'amazi bita ngo ni gravitaire ariko nanone tuzongera twabahaye n'amafaranga yo kugira ngo amapompe yari afite ku isoko yabo nayo ashobore ko yazamura amazi ku buryo mu gihe kitarenze ukwezi naho kibazo kiraba cyakemutse ariko ubu twakoze n'umushinga munini wa 2.5 billion wo kuzagira ngo amazi azabahagije muri ako gace ahandi nanone muri uyu mwaka hari umurenge witwa Coco nabo bafite ikibazo kinini cy'amazi ariko ubu ngubu icyo turakora hari ahantu twabonye amasoko hasi mu kiba turibuze kuyazamura leta yacu yashyizemo amafaranga ku buryo umwaka utaha naho ako gace azahonetse amazi ahandi hari abasigaye n'umurenge wa Muzo n'ahantu hari impinga ndende ku buryo kuyagezayo nyine bisaba amafaranga menshi ariko twumvikanye n'abafatanyabikorwa barimo World Vision naho umwaka utaha naho tuzayahageza ku buryo twumva ko mu gihe cy'imyaka 2 akarere ka Gakenke tuzatugeze hafi ku 100% by'amazi kurari aba yabonetse ari abavoma barishyura cyangwa bamwagine abaturage nyine bisanzwe dukurikije nkariya tu ubundi iyo turebye ku miyoboro nk'ingi y'abaturage barimo bavoma iyi miyoboro abaturage ubundi barishyura n'amafaranga 7 billion ntago ari menshi cyane 7 billion ariko noneho dufite n'andi masoko yandi nayo aho yarakozwe ku buryo baturage bashobora kuvoma ariko ubundi igihari nuko nk'umuturage wa wundi tuvuga umuturage ukennye ubundi wa wundi ukennye ubundi ntabwo ariho mu cyiciro wa bitabo naho mu cyiciro cya mbere nubwo ibyiciro turimo kugenda tubihindura ubu ntabwo ariha abari ha nabo mu byiciro bindi byari bisanzwe bivuze ko nta muntu wagombye kugira ikibazo cy'amazi cyane cyane ko amazi arahari amanuka mu misozi ntabwo ahenshi pompage uretse nko mu murenge wa Ruri ahandi n'amazi amanuka mu isoko Meya musa nk'abari munabikomujeho gatoya muvuze ko n'ubundi hari abari mu byiciro bitandukanye ibi byiciro n'ibi byagenderwagaho hari gahunda ya VUP ihagaze gute mu karere muhitamo biduhuriza nagira inka nubwo mwavuze ko ubworozi ariko se ntabwo zageze ku bantu bangana iki ndi gahunda ya gira inka mu Nyarwanda ubundi iyo twitegereje tukareba ibijyanye n'ibyiciro ura mu karere ka Gakenke twegeranyije n'utundi turere usanga ibyiciro cya mbere n'icya kabiri ntago arimo abaturage benshi ugeranyije kuko iyo tubaze ntago birenga 30% ndavuga ibyiciro cya mbere n'icya mbere cyane cyane icya mbere ntago icya mbere ubona ari bakiwe nka 20% noneho n'icya kabiri bakazamuka bakagera hafi we na nko muri za 30-40% ariko icya mbere bari munsi ya 20% bivuze ko niyo twigeranya n'abandi mu mibare usanga twebwe babandi b'ibyiciro byo hasi cyane cyane cya mbere ari bakeye cyo cya kabiri cyo barimo benshi ubwo mu buryo bwo kubafasha izi gahunda za leta yashyizeho harimo iyi gahunda y'imirimo ihabwa abantu bafite agatege ubu mu mirenge yose ubu ngubu isigaye ikoreramo ku buryo birumvikana ko muri ibyo byiciro
ubu noneho sigiye ubona cyo nawe wakwinjiza ariko noneho hari nabandi baba badafite intege ndavuga abandi bita ngo ni direct support aho ngabo nabo mu mirenge hose irahakorera birumvikana ko izo gahunda zombi hakongera noneho nabandi baba basa n'abantu bakuze ariko bashaka gukora uturimo dukeya nko gukura utwatsi mu muhanda aho ngabo nabo ubu ngubu nabo byo byose iyo gahunda nayo iri mu mirenge igera nko ku munani ku buryo turebye dusanga ibyo byiciro amafaranga barayabona kandi arakabafasha ubu ngubu hari ikindi cyiciro cyaje cy'aba kugira ngo batabimirire mibi cy'abadamu n'abakobwa abandi bo mu cyiciro cya mbere bagiye babyara abana aho ngabo nabo bagiye babona amafaranga ku bana babyara ariko ni amafaranga yo kugira ngo umwana atagira imirire mibi uretse ko ari umwe bashatse kuvuga ngo n'abakozi ibikorwa bijyanye no kuringaniza urubyaro babihagarika kugira ngo babone amafaranga ariko twarabigishe tubereka ko ari ikijyanye no kugira ngo imirire mibi igabanuke ubwo rero muri gahunda ya Girinka ni gahunda yazamuye cyane cyane bari abantu mu cyiciro cya mbere ko nebagiye babona ziya nka ni gahunda nyakwa Perezida wa Repubulika yageneye bari abaturage bo mu cyiciro cya mbere batafite ubworozi ubu ngubu iyo turebye mu mibare tugeze kuri 95% tumaze gutanga inka zigera ku 15,000 zisaga ho gatoya ku buryo ije inka 634 iyo miryango niyo tuzaho uyu mwaka tukaba tuzi ko ya miryango yo mu cyiciro cya mbere itari yorojwe iyo ngiyo rwose bayabonye inka 634 birumvikana ko rero icyo gihe nibura mu myaka iri imbere koko umuturage niba afite inka akaba ashobora kuyorora ikamuha amata ndetse yanabyara akagurisha ndetse n'abo bandi bakennye bakababona izo gahunda bagiraho n'izo gahunda za leta zindi zifasha abatishoboye birumvikana ko umuturage wa Gakenke mu minsi iri imbere azaba ameze neza hanyuma Meya wenda tugarutse kuri bitandukanye mutubwiye biragaragara ko hari ubuhinzi hari ubworozi hari imibereho y'abaturage tuvuye kuri VIP n'ibindi ariko hari ibindi bikorwa bitandukanye byagarutsweho birimo inganda nagira ngo tugarutse twongere twitse ku nganda ariko muhite muna biduhuriza na none n'ibindi bikorwa bitandukanye birimo ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro umusaruro mubona bizana cyangwa se icyo bifasha ku mibereho y'abanyagakenya ubu iyo turebye ku bijyanye n'inganda ubu mu karere ka Gakenke dufite inganda nyinshi harimo inganda cyane cyane zijyanye n'ikawa nk'uko bijyanye n'ikawa ubu dufite zira za coffee washing station 16 ariko tukagenda rwa ruganda rundi ritonera ku rwego rwa kabiri ku buryo nk'izo ni inganda dufite ariko nanone dufite n'izindi nganda ntoya cyangwa se ziciriritse zihindura umusaruro dufite inganda ebyiri zikora umutobe w'inanasi inganda ebyiri dufite uruganda rumwe rukora urwagwa rwo mu bitoki ndetse n'umutobe ariko noneho tukagira n'izindi nganda zihindura bimwe mu bikorerwa muri Gakenke nk'ubu dufite inganda ebyiri zikora irafu yitwa gahunga iriya iva ku bigori zo zirahari ndetse tukagira muri iyi minsi leta yacu yari yateye inkunga abaturage hari n'abari abagenda bahindura impu bagakoramo inkweto n'ibindi nabo ho dufite amakoperative abiri yafashijwe ndetse tukagira nanone nabo bahindura ibijyanye n'ubuki kukura muri biriya bishashara bya rwo bakabuhindura bakabushyira mu dupaki twiza ku buryo twumva ko izo nizo nganda dufite ariko uruganda runini dufite n'uruganda runini rukora mu bijyanye n'amabuye y'agaciro muri Gakenke tugira amabuye y'agaciro menshi cyane cyane iyo bita koruta mu mirenge myinshi rwose irimo tukagira akazi n'amabuye arimo kasiterite agasegereti ndetse n'ikitwa wolfram ku buryo ayo mabuye yose ari mu karere ka Gakenke ko noneho dufite uruganda rumwe rwa koperative imwe nini cyane yitwa komikagi ruyasya rugakuramo noneho niba ari koruta igasohoka irukwayo gasegereti igasohoka irukwayo ndetse na wolfram wahiri ndetse nawe nabonye hari na nicyo bita fer ubwo ni ubita umuringa na fer umuringa nayo bakayishyira kwayo ndetse nabonye no muri iyi minsi hari na kazaho gaki nako barakabona mu migezi cyane cyane imigezi iva mu karere ka Rulinda ahitwa za miyove nabonye hari nabakoramo kazaho
hanyuma meya dukurikije ibikorwa bitandukanye akarere kanyu cyangwa se akarere mubereye umuyobozi na akarere usanga kari ku mipaka cyangwa se kumbi bigahana imbibi n'uturere twinshi ndetse n'intara zitandukanye ngira ngo mukora kuri Nyabihu Nyabihu mukoraho mu burengerazuba dukora kuri Nyabihu na Ngororero dukoraho ubwo ni mu burengerazuba mukongera kandi mukaza mu majyepfo mugakora kuri Muhanga na Kamonyi mukongera kandi mugahana imbibi n'utundi turere dutandukanye cyane mu rurindo za ubu dukora ku uri akarere ka Gakenke gahanya imbibi n'uturere turindwi ibazo two turere twose ni twinshi kuba muhana imbibi n'utwo turere twose musanga hari inyungu bibamariya kuko hari abandi usanga bakora kuturi duke ariko mwe akarusho kuvutwa turere nuko mukora ku ntara zitandukanye ubwo ni ebyiri n'indi ya gatatu muherereyemo musanga hari amahirwe bibatera biduha amahirwe menshi cyane kubera ko dufashe wenda nko mu majyepfo akarere ka Kamonyi n'akarere ka Muhanga nubwo hagati ya Gakenke n'utwo turere hanyuzemo umugezi wa Nyabarongo ariko tubona nk'umugi twita umugi wa Ruri tubona abantu bazamo baje kugura ibyo bakenera cyane cyane ni byo abaturage bigira aka gace bita Ndiza ubwo ni Muhanga mu mirenge ya Rongi ndetse umurenge wa Nyabinoni abo ngabo ni bamwe mu bantu baza kukubona ni ibyo bintu ndetse na Kamonyi nayo baraza bakambuka ariko urumva ko niba hari abaza muri Gakenke hari n'abanyagakenke bajya muri uko turere nk'umubiri w'agaciro kubera ko Gakenke bacukuye amabuye cyane cyane zakoruta mbere y'utwo turere abajyayo hari abajyayo wa Gakenke bagiye gucukura cyangwa se hari n'abafite ibirombe ikindi nanone nko muri Kamonyi koperative yitwa Dukunde ka ifite n'uruganda runini rw'ikawa birumvikana ko mu mikoranire ari ikintu cyiza noneho tuganye mu burengerazuba nka Ngororero na Nyabihu hari isoko rinini riri muri Nyabihu ryitwa Vunga ngira ngo hariya nagace kanini nagace gahura mu turere twinshi nuko turere twose Muhanga Nyabihu Ngororero na Gakenke duhurira hariya ariko irebye abanyagakenke ni bajyanamo cyane cyane bajyanamo ibituruka ku buhinzi cyane cyane bijyanye ibitoki ibijumba ibyo byose bituruka ku buhinzi bijyaho ngaho ariko noneho bakajya no kurangurayo ibindi baba bakeneye bajyanaho ngaho mu masantere yo mu karere ka Gakenke Musanze yo sinabivuga kubera kumva ni umujyi munini wegereye Gakenke buriya iyo turi mu Musanze nk'abacuruzi bo muri bamwe banakomeye cyane benshi nari n'abavuka muri Gakenke bagenda bagakorera muri Musanze ariko bivuze ko yagiye agakorerayo n'ubundi mu biturutse mu bucuruzi baraza bagashyira ni wabo bivuze ko rero kwegera n'uturere bwo na Rurindo hari isoko duriho ryabase ryo muri Rurindo ariko abanyagakenke iyo urebye ni n'abarirema cyane kurusha n'abanyarurindo ni nabo bajyana ibintu byinshi cyane birimo ibijumba imyumbati ibisheke byose ibyo bintu bagenda bikoreye biva muri Gakenke ku buryo tubona ko iyo byose biha amafaranga abanyagakenke kubana n'uko turere biraha amafaranga abanyagakenke kandi bigatuma bashobora no kwiteza imbere ndetse hari naho duhurira na Rurindo nanone hajyanye za kirenge hari naho murabona ko naha n'inzira ijya Kigali ku buryo tubona ko kuba dufite amarembo kuri utu turere twose kandi noneho akari umuhanda wa kaburimbo uduhuza ndetse noneho n'imihanda yindi nk'uyu muhanda uva giti kinyoni ugakorosi ukaza ukagera mu karere ka Gakenke ayose ni amahirwe atuma abaturage ba Gakenke biteza imbere meya ibi byose birakorwa abo baturage banyu bakahahirana n'abandi ariko bafite ubuzima buzima tugiye ku buzima turebe ku bijyanye n'amavuriro hari ama poste de santé ari ama centre de santé cyangwa se ibigo nderabuzima akaba n'ibitaro ese bimeze gute mu karere muyobora akarere ka Gakenke iyo tugiye nko mu bijyanye n'ubuzima twavuga ko muri imyaka 2006 twagize amahirwe akomeye cyane ubundi imbere kari gafite ibitaro bimwe bya Nemba ariko ubu ngubu dufite ibitaro ngira ngo karere muri kibuga gafite ibitaro byinshi umuntu yageranye we na hano mu mujyi gafite ubu gafite ibitaro bitatu harimo ibitaro bya Nemba harimo ibitaro bya Ruri ariko nanone tukagira n'ibitaro bya Gatonde byuzuye n'ibitaro bishyashya rwose ubona koko bigezweho nyakubahwa Perezida wa Repubulika yahaye abaturage bahariya muri kiriya gice ku buryo urumva ko kubona serivisi z'ubuzima biroroshye bigatuma ndetse no kubijyanye nko kwishyura mituweli
uri yo akarere ka Gakenke kataba yakambere ka bakakabimo kwishyura mituweli kuko abonizo service tukaba dufite za centre de santé dufite 26 urumva ko hari n'imirenge ifite centre de santé byiri ubu tumaze kugira bya bigo bita za poste de santé tumaze kugira poste de santé 90 hasigaye utugari 7 ariko ratwimwaka 2 mu bigo ya karere ko aho ngaho naho hazajya izo poste de santé kuburyo ibyo ngivyo bihuje nuko muri buri kagari hari bari abajyanama b'ubuzima bafasha gutanga izo serivisi bakareka Gakenke twavuga ko duhagaze neza rwose mu bijyanye na serivisi z'ubuzima ndeka kubanga bw'ibyuma badufashe ku mashusho twatunganyije na mugenzi wacu ngabo nziza Remi murakomeza mutubwira noneho ku bitaro mwemerewe na nyakwa perezida wa Repubulika ngira ngo bweruka muri kera karere yemera abaturage ibitaro byaba bigeze he se bizatangira gukora ryari cyangwa byaratangiye iyo turebye ibitaro byitwa bya Gatonde muri buka ko nyakwa perezida w'Repubulika ubushize aherutse muri Gakenke yari yasabye ko ibyo bitaro byuvuga ko rwose bikarangira ubu ngubu muri mirimo yo kubyubaka umuntu yaba kugeze kuri 99.99 kubyaruzi ni ibitaro byiza ubona kuko bizatanya mu serivisi zinyonye z'abaturage ariko ibyo bitaro ubu ngubu igisigaye uturimo dushaka abakozi bo kujyamo byaratangiye ikindi n'ibikoresho hari ibikoresho Minisiteri y'ubuzima yatumiye hanze nibyo wenda kubera ibihe turimo bya COVID-19 bisa n'ibyatinjweho gatoya ariko ubundi byagombye kuba byaratangiye ubwo rero urumva ko abaturage centre de santé hafi 6 zikikije ibyo bitaro urumva ko ubungubu noneho abantu baturuka bitazajya bakora urugendo rero bajya ku bitaro bya Nemba mu kanya abadukurikiye turaza kwifashisha amashusho atandukanye tubibereke ndabona byari byanze ariko ndabona bikunze ngira ngo nibira bitaro ni haramugize ira faze murabona ko ni inyubako no muri imijyi muvuga minini ntabwo inyubako nk'iriya wayihabona birumvikana umuturage hariya mu mirenge ya za Janja Rusasa Muzo Mugunga Cyabingo kwivuriza muri bitaro murabona ko bizaba biheshe ishema umuturage wo mu karere ka Gakenke twa tubishimiranya kwa perezida wa Repubulika nuko ngo nta murenge n'umuterimo kigo nderabuzima ahubwo icyo dufite ubwo nuko dufite imirenge igera nko kuri 3 ifite ibigo nderabuzima bibiri bivuze kurumva ko hari serivisi barengeje kimwe hanyuma mutugari kitwa poste de santé poste de santé nari maze kubigara ko tuvumaze kugira poste de santé 90 ndavuga mutugari mutugari nyine kagari kose mutugari 90 zirimo hasigaye tugari 7 twabishyize mu migo y'uyu mwaka 7 gusa turi nabo murabizeza kuno mwaka uyu mwaka nta nubwo umwaka uzarangira bizaba zararangiye nubwo covid 19 yateje ibibazo ariko amashuri akaba arimo akora amashuri bimeze gute mu karere ka Gakenke mu karere ka Gakenke urebyeranyije muri imyaka 26 dufite ibigo byinshi by'amashuri bimeze neza ariko gahunda twishimira cyane nubwo ari by'amashuri abanza ubu ngubu byinshi urabona ko byagiye ibigo by'amashuri bigenda byubakwa neza ko ndibuka mu myaka yashize ahantu twigiye abana bigiraga no gufatagira n'intebe zo kwicaraho ubu ngubu urabona ibigo byinshi by'amashuri bifite intebe zo kwicaraho nziza nk'izo twicaraga turi no muri za kaminuza ariko cyane cyane gahunda ubona ishimishe cyane ikintu cyitwa 12 years basic education ya myaka 12 yose kubera ko mu mirenge yose harimo iriya myaka irimo ku buryo abana bafite ahantu ho kwigira koko kandi kera mwabonaga umwana watsindaga muri mu kitwa za komini ariko komini yari ntoya ugakenye nta makomini yahujwe hafi amakomini 6 ariko wasanga hatsinzemo nk'abana 10 gusa ariko ubu ngubu iyo urebye umubare w'abana batsinda ukareba aho bigira ngira ngo ni gahunda imaze gutera imbere mu bigo dufite ariko nanone igikomeye cyane nuko dufitemo na kaminuza buri Gakenke dufite ishuri kuri ry'ubuzima ryashyizweho na arikidiyosezi ya Kigali riri mu murenge wa Ruri urumva ko navyo ni ibintu byo kwishimira nayo ni gahunda nziza twakwishimira twatwumva ko uyu mwaka by'umwihariko kugira ngo ahantu hari amashuri tubona ashaje ahantu hari abana hari ubucucike bwinshi ndetse hari n'abahorana bakora urugendo butuzubaka ibyumba 516 ngira ngo byaratangiye
ku buryo twizeza ko mpera nko kwa munane tuzaba twabirangije leta yashyizeho uburyo ubugisigaye no kugira ngo twebwe abaturage ibyo dusabwa nk'imirimo y'amaboko musanzu twatanga tubikore ariko ibindi bikoresho byose ndetse n'ibijyanye n'abafundi birahari ubwo rero twicyo tuzakora we na nko ku byumba 324 dufite no gushyiramo wenda ibyo gufasha nk'aba hede ariko ibindi byose dufite amafaranga yose hanyuma Meya abadukurikiye barimo baranabibona ko iyi nyubako akarere gakoreramo irasa nka ya kera nta gahunda mufite yo kubaka karere uturi twinshi usanga tunafite urabona umaze kubona bira bitaro amashusho bantu bamaze kubona ari message imwe nari nse mbona banavuga ati amashusho y'ibitaro byiza ariko akarere ngo inyubako ngira ngo ibi ngi bijyanye no kubaka uturere byagiye bijya mu muri gaho byagiye bijya muri gahunda ya leta uturerewe na nk'umwaka akubakirwa uturere tubiri dutatu ariko akarere ka Gakenke gafite inyubako igeze hafi hejuru ya za 80% inyubako nziza igezweho ubu ngubu isigaye kuri iyo nyubako ni imirimo ya nyuma ijyanye n'irangi no gushyira ibirahuri bivuze ko rero byose burabiterwa n'amikoro y'igihugu ko agiye aboneka ni inyubako igezweho ku buryo twa twayitashye mu kwezi kwa cyenda kuko niyo gahunda twari twihaye mu kwezi kwa cyenda cyangwa mu ntangiriro z'ukwa cumi natwe tuba dufite ibiro rwose bigezweho biruta na bya turere turere mwagiye mubona kuko uko imyaka igenda izaburiye biro by'uturere abantu bagenda bashyiraho ibijyanye n'igihe n'ibigezweho muri icyo gihe ku buryo rero iyi nyubako ubundi ni inyubako ya kera yari ya komini twagerageje kugenda duhinduraho gato ariko ubu dufite inyubako natwe y'akarere tuzataha mu mezi make ari imbere okay tuzaba duhari tuzayireka bakunzi bacu hagati mu kanya gato turaza kwakira telefone kugira ngo ufite ibibazo babaze ariko reka twanzikire imwe dusoreze rimwe kugira ngo twakire telefone minota nk'icumi dusigaranye Meya kugira ngo ayo mashuri twavugaga ibyo byose hazemo imbogamizi byagiye biterwa n'icyorezo cya COVID-19 kimwe n'ahandi ku isi mu Rwanda naho iki cyorezo kirahangayikishije ndetse ingamba zarafashwe umwihariko mu karere ka Gakenke muhanganye nacyo mute ubu muri gahunda zose dufite nk'akarere ka Gakenke ubu icyo twita gahunda ya mbere kuko urumva kibangamiye n'umutekano ubu ni ukurwanya kiriya cyorezo ubu hafashwe ingamba nyinshi zikomeye ariko n'ahandi ku rwego rw'igihugu ubu icyo twakoze cyane cyane ni ukugira ngo umuturage wese ugiye ahahurira n'abandi bafite icyo bita agapfukamunwa birumvikana ko icyo tugirwana nacyo hari abaturage bamwe na bamwe kuko bumva ngo cyorezo kiri nicyo wenda nikiragaragara mu karere ka Gakenke wenda bavuga ati kiri mu turere twakure cyangwa mu mujyi ariko ubu ngubu nta muturage n'umuzo ushaka guhura nawe afite agapfukamunwa wenda hari abakambara nabi dufasha kugira ngo ashobore kukambara ariko ubundi muturage wa Gakenke ubu ngubu wese afite agapfukamunwa ikiri cya kabiri ni ugushyiraho aho abantu bashobora gukarabira ubu ngubu hose ku biro ku masoko ahantu abantu bahurira ndetse ubu ngubu n'insengero nubwo zitaratangira tumaze iminsi tugenzura n'insengero ubu no ku nsengero bashyizeho abantu bakarabira icyo nacyo cyo gukaraba intoki dukoresheje isabune icyo kirahari ndetse noneho na ya za hand sanitizers ubu nazo nko ku biro n'ahantu hose aho ngaho hari abantu zirahari ariko igikomeye cyane ni ukugira ngo abantu bere kwegerana ubu ngubu mu masoko kuko niho abantu bakunze kujya cyane cyangwa sahura n'imihanda ubutwashatse barabita aba yusu volunteers 150 bo kudufasha tubaha n'amajire kugira ngo bajye bagaragara abo ngabo niyo babonye nk'umuntu yegeranye n'undi babwira batari ko igera hirya turabona ko sigamo nibura metero noneho no ku masoko ku minsi y'isoko baba ariyo hakaba hari abajyanama b'ubuzima kugira ngo abantu gukaraba ndetse n'abayobozi navuga abayobozi rwego rw'imidugudu rw'akagari ndetse n'inzego z'umutekano polisi n'ingabo aho ziri hari baradufasha kugira ngo nibure ibyo byubahirizwe ubu rero icyo dushishikariza abaturage cyane cyane ubu ngubu muri iyi minsi ni uko batakwirara ngo bumve ko n'ubwenda bavuga ngo covid iri hirya no hino ariko n'ahari hashobora kugera kuko abantu baragiye ikindi ni uko hari biriya bikamyo bihanyura biturutse mu bihugu duturanye icyo tubwira abaturage ni ukutegera cyane cyane biriya bikamyo ubundi biza bihanyura bigiye nko mu bihugu duturanye cya Congo
cyase bagiye no mu bindi bihugu ariko no kutegera cyane cyane abo bantu baturutse batwaye amakamyo cyane cyane mwagiye mumva nka za Kigali ko aribo bagiye bapima bagasanga yenda cyase mu karere ka Kirehe aribo benshi barahuye n'icyo cyorezo ariko kumva ko izo ngamba zose dufatanyije nabandi n'abanyamadini n'amatoro igihe bazaba bafunguriye nabo bagafata ku buryo nk'umusengera abantu bategerana twizera ko iki cyorezo tuzagihashya cyane cyane ko buri umuntu yambaye agapfukamunwa cyane cyane akagapfukamunwa no gukaraba intoki amahirwe yo kwandura buriya nako ibyago byo kwandura buriya bari bike cyane reka turagenda twungurana ibitekerezo mwanya muto cyane dusigaranye kuri telefone ubwo Irene wamfashije abantu baje kuri telefone tugatangira tukabakira ushobora kugira ikibazo igitekerezo cyangwa se icyifuzo ubaza umuyobozi w'akarere ka Gakenke BTN allo allo iriwe neza mire ego ninde tuvugana amaherere he nitwa Jean Claude Merere Gakenke ego nashaka kubaza Yana Meya kubijyanye na ba rwiyemeza mirimo muri aka karere kandi bahantu hose wenda gira icyo bisobanuraho kubera iki bo nawe arabibona ko batinda kujya bishyira abaturage twese turi abaturage bo ingamba bifiteho nibe cyangwa se nawe ko biba mu karere nawe arabizi ko biba mu karere ke okay. cyangwa n'ahandi ari hose byaba bitinzwa n'iki kwezi bo batarikiye amakagufu ni muri rusange cyangwa ari nk'aho wamutungira urutoki n'amakoperative mbese niyambura abantu kuko ibyo nibiba mu karere ahantu hose mu gihugu birabo ndetse ni izihe ngamba babafatira urakoze cyane ngira ngo wenda Jean Claude aravuga ko ari no mu Gakenke ni hafi y'akarere ngira ngo ari nka rwiyemeza mirimo wakereye kwishyura kuza hari ako karere akavuga ati mwarankereje akareba Meya biroroshye ndavuga kuvuga ko yatinze kwishyurwa ariko numva ibyo avuga ni ibya kera hari igihe bigeze kuvuga mu myaka yashyize ko ngo bakirwa kwishyurwa ariko kuri ubu ngubu rwiyemeza mirimo wakoze imirimo akayirangiza kwishyura rwose nako kanya ntabwo bigitinda rwose ibyo byo nabihagararaho kandi afite nk'izina rya rwiyemeza mirimo watinjijwe yamutubwira icyo kigakemuka rwose numva ari ibintu bya rusange umuntu atagombye gufata ngo abishyire ku karere ngo avuge ngo akarere ntikishyura kubera ko tuba duhari kandi turabikurikirana umunsi ku wundi okay reka twakire undi mu kanya gato turaza no kwiyambaza amwe mu majwi y'abaturage bishimira bira bitaro bimere na perezida wa repubulika hallo BTN hallo okay uhamagara ajya agabanyavura imeteleviziyo cyangwa se yajye hirya yayo kuko ntabwo ushobora guhamagara wiyumva Irene uradufasha twakira umuntu umwe cyangwa babiri hanyuma indi minota ibiri turaza kumva bamwe mu baturage bishimira ibitaro bemerewe na nyakubahwa perezida wa repubulika ndetse nk'uko mwigeze no kwibona bigeze aheza biri hafi ku musozo kugira ngo bitangire gukorerwamo reka twakire undi muntu kuri telefone bitene allo allo iriwe neza ninde tuvugana uherereye allo turakumva ninde tuvugana uherereye ongera ijwi ntabwo tukumva neza Habimana ne Gasabo yego nibwo kabwe ku nzu y'akarere cyane ni ibitaro wabivuriza wabona no kubaka ubu mvuga ngo ntabwo bakorera mu nzu ishaje ubwo twabivuriza no kubaka ufite ubuzima ukazubaka kuko ntabwo abanza kubaka ibyo by'akarere utarubaka ibitaro Okay. Ngira ngo rakoze nibyo twakoze. Twahereye ku bijyanye n'izo serivisi zirimo ubuzima, zirimo amashuri. Niyo mpamvu akarere ka Gakenke ariko muri kamwe mutuye ko mu Rwanda gafite ibitaro byinshi, ibitaro bitatu. Ubwo rero ibiro by'akarere nabyo byuzuye. Ubwo natwe tugiye gukorera ahantu heza ariko umva ko ibikorwa by'ibanze no kureba ubuzima bw'abaturage. Okay. Reka niba ari undi muntu umwe tumwakire hanyuma twumve ubuhamya bw'abaturage bishimira ibitaro bya bahawe na His Excellency Perezida wa Repubulika hanyuma ubundi tunasoze kugira ngo n'izindi gahunda za televiziyo nazo zikomeze hari umuntu umwe ku buhanga bw'ibyuma dufasha tukamwakira hanyuma tukumva abaturage bashimira umukuru w'igihugu hanyuma ubundi tugasoza iriwe neza iriwe ninde tuvugana muherereye ni kolega ajyanye mu kwa hizo nawe agakenye Nuhirire he? Mm. Bari bage mwa hafi cyane.
umuhanda kwa kumone ni kajera mwereza yi santre ya muhondo Sinzi no muri. Nyirango rakoze yavuze ngo umuhanda uva hitwa Munindi uzamuka kagera ku murenge wa Muhondo no kuri centre hari. Nyirango wenda mumenya ataherutse ariko muri iyi minsi nyirango niho twashyize bya bikorwa bya VUP, VUP Public Works nyirango aho ngaho niho twashyize ibyo bikorwa kandi imirimo yaratangiye. Nyirango ubwo mu minsi iri imbere nawe uzaba uri umuhanda w'inyabagendwa. Okay, rakoze cyane. Ubwo kubanga bw'ibyuma niba nta umuntu uri hafi cyangwa se ari twamwakira ariko niba yamajwi yamaze gutungana turayakurikira mu minota ibiri hanyuma dusoze reka twakira uyu nguyu ne dusorejeho BTN yalo mwiriwe neza alo okay ndumva tutabashije kumvikana telefone ishobora kuba igize ikibazo reka Irene mfasha kubanga bw'ibyuma niba abaturage babonetse hanyuma twumve gatoya hanyuma dusoze tugaruka dusoza tugabanyiriza urugendo rurerure twajyagamo tugiye kwivuza ama franga y'amatike twatangaga ntawe tuzongera gutanga cyangwa be abandi bari hirya azagabanuka ubwo rero ni byinshi turitezeho ababyeyi bajyaga mu bitaro kure bagiye kubyarira yo bakagerayo bavunitse twakoraga urugendo ko tumanuka imisozi tukajya kubitara nk'igihe kingana gute kugenda n'amaguru na masaha abiri kugera tugere kuri shire iyo tugiye nembaho no rugendo rurerure cyane ku buryo byaruhanyaga nukuva ko muri gushimira umukuru w'igihugu wabasha ko yabigira cyane cyane turashima umukuru w'igihugu na leta y'ubumwe bw'abanyarwanda kuko imvugo niyo ngiro yaduhaye ibitaro twahitumaze igihe kirekire tubitegereje none ubu bigiye mu bikorwa twabibonye turamushimira cyane babyubaka mwabashije no kwiteza imbere ngo mwagiye mubasha kuba mwabona udufaranga two kuba mwakikenuza nabyo bitubwire babitangira abaturage bari batuye ahantu nta mirimo bari bafite abenshi babonye akazi barakora bashoboye kwiteza imbere bagiye babona mitiweli hari n'abagiye baguramo amatungo magufi ubutumwa budasanzwe nagenewe umukuru w'igihugu ni uko tumushimira cyane abaturage b'umurenge wa Mugunga by'umwihariko ndetse n'akarere ka Gakenke kose turamushimira cyane ko ibyo yatwemereye bigeze ku musozo icyo dutegereje ni uko abaganga bakandagira hano mu bitaro abantu ntibongere kuva hano ngo baje kure kandi ibitaro byuzuye uyu ni umwe mu baturage bo mu karere muyobora n'abaturage bishimira uburyo nyakubahwa perezida wa repubulika yabafashije kubona ibitaro kandi bigezweho ubwo n'ibindi byunganira nyine biri mu karere mufite mu nzu kuri bitatu reka rero aba baturage bo baraza kubakurikirana ku nzu yacu mu makuru mu Kinyarwanda amakuru ya BTN saa tatu nk'uko bisanzwe mu buryo burambuye meya mugiye gufata umunota umwe mugire ubutumwa mutanga cyangwa se icyo musaba Nyagakenke dusoza kugira ngo izindi gahunda za televiziyo nazo zikomeze naho abaturage b'akarere ka Gakenke icya mbere ni uko bashima ubuyobozi kuri igihugu abayobozi bakuru bungabunga ibyo tumaze kugeraho babungabunga umutekano kandi barushaho no gusigasira ibyagezweho kugira ngo batagira aho babyangiriza icya kabiri nagira ngo nsaba abaturage ba Gakenke n'abaturage b'abakozi ni uko abayobozi bakuru b'igihugu baduhaye icyerekezo 2050 ngo barakataje kuko igeze mu ngo usanga umuturage yari ahavuye n'ahageze mu bijyanye no kwiteza imbere ndetse n'imibereho myiza ariko icyo dushaka ni uko muri iki cyerekezo cya 2050 umuturage wa Gakenke kuko yaba ari umuturage usobanutse niba usanzwe wenda afite ahatuye heza ariko akaba none afite umushinga umuha amafaranga ku buryo niba ari ufite umwana udashobora kujya kwiga nko muri kaminuza waheshuye kubona ubushobozi buhagije ndetse n'ibindi bigaragaza iterambere niba ari mu rugo rw'amateleviziyo ingo zose aho yagezemo niba ari ibinyabiziga biba bifite turizera ko hamwe n'umutekano bafite n'icyerekezo cy'abayobozi bakuru b'igihugu bandajwe na nyakubahwa
Paul Kagame turizera ko rwose umuturage wagakenye mu minsi iri imbere azaba afite ahageze avuye kandi ahageze icyanyuma nuko abaturage rwose badufasha gukomeza kwirinda iki cyorezo cya COVID-19 kubera ko kiri mu bintu bishobora kubangamira iterambere ryacu tudashyizemo ingufu zihagije kugira ngo twize ingamba tugenda tugezwaho n'abayobozi bakuru. Arakoze cyane ni Nzamwita Deo n'umuyobozi wa karere ka Gakenke niwe twari kumwe watugaragariza isura ya karere ka Gakenke. Meya mwakoze cyane kuba mwaje kubona natwe ndetse no gufasha abaturarwanda n'abaturage bari hirya no hino badukurikiye ndetse n'abanyagakenke by'umwihariko kubagaragariza isura ya karere muyobora. Mwakoze cyane, namwe turabashimiye cyane. Ni nako nshimiye rero mugenzi wanjye Irene wamfashije kubanga bw'ibyuma kugira ngo aya majwi n'amashusho bibagireho bimeze neza gatanu kuri gatanu. Nge ndi Seretse na Ishusho Moko, gahunda za BTN zo zirakomeje, mbifurije gukomeza kugira umunsi mwiza.